Barayadaha, bayadahara amazi. Barishimwe, badaha amazi, barayadaha, ntibabona, ntiyahindutse divayi. Ariko kuko Mariya yari yababwiye ngo icyo ari bubategeke cyose, Imana ishimwe, yambwiye ngo nuko Yesu arangije, barangije kuzuza intango zose amazi, Yesu arangije ababwira ijambo, arababwira ngo: "Mudahe noneho, haleluya, nimuzane ibyo mwadahiragamo." Noneho baradaha, arababwira ngo: "Nimudahe, ngo mushyire umusangwa mukuru." Reka mbabwire icyo nshaka kukubwira. Ndashaka kukubwira ngo iyo utizeye, haleluya, iyo utizeye Kirisito, iyo utizeye Imana, ntabwo ubona igitangaza cy'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Hari igihe Uwiteka avugana nawe ikintu, akakubwira ngo: "Nzakurengera." Imana ihabwa icyubahiro. Ariko byagiye bikagera mu gitondo, uwo munsi ari we yakubwiye ngo azakurengera, bikagera mu gitondo cy'uwo munsi ukabona nta butabazi uri kubona, ubwoba bukakwica, ubwoba bukakwica, ugahangayika. Ariko reka nkubwire, mwene data, ugashaka kubivamo ndetse no kwicira inzira. Ariko umva nkubwire ijambo rikomeye: reka wikwicira inzira nk'uko abo bantu bajyanye amazi atari yahinduka divayi, atari yahinduka vino, ariko bayageza ku mukwe, Uwiteka agakora igitangaza ako kanya umukwe agisoma. Ufite ikibazo, wari udasinziriye? Oh, Imana ishoboye byose. Gana Porofete Gildas. Ndabashuhuje mwebwe mudukurikiye kuri uru rubuga Ikidendezi TV. Umwami w'abami abane namwe kandi abahe umugisha mu izina rya Yesu Kirisito wa Nazareti. Turagarutse kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Njyewe tugiye kuganira ijambo ry'Imana, amazina yanjye nitwa Ibanga ry'Urukundo Gildas. Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu. Turagarutse kugira ngo tuganire namwe ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza. Desivedro Rema, ndagushimiye wowe uduteze amatwi, kandi wowe nawe ukomeje gutega amatwi ibiganiro byacu. Ni ukuri turagushimiye, ni ukuri Umwami Imana aguhaze uburame mu izina rya Yesu Kirisito. Reka tubanze dusenge mbere y'uko tuganira ijambo ry'Imana. Reka dusenge kugira ngo Imana ibane natwe. Ariko kuri uyu munsi nakuzaniye ijambo rivuga ngo iyo utizeye Imana, haleluya, iyo utizeye Imana cya Kirisito, ntabwo wakira igitangaza cy'Imana. Iyo utizeye Imana, ntiwakira igitangaza cy'Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kirisito uko bwanditswe na Yohana. Niho turasoma. Turasoma umurongo waho dezevadro, turasoma umurongo waho igice cyaho cya kabiri, umurongo waho wa 8 niwe turasoma. Reka dusome mu izina rya Yesu. Arababwira ati: "Nimudahe, mushyire umusangwa mukuru." Ngo barayamushyira. Imana iduhane umugisha, haleluya. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kirisito. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo Yesu arababwira ngo: "Nimudahe, mushyire umusangwa mukuru." Ngo noneho ngo bagira gute? Barayamushyira. Imana iduhane umugisha. Iyo jambo niryo nshaka ko tuganiraho mu kanya Uwiteka duhaye kugira ngo tuganire namwe ijambo ry'Imana. Imana ibamere umugisha mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana kugira ngo Imana ibane natwe. Imana, ndagushimiye kubw'imbaraga zawe ndetse n'ubutware bwawe, kandi ndagushimiye yuko wongeye kutwemerera, haleluya, kugira ngo tube hano, kugira ngo tuganire ijambo ryawe, kugira ngo tuvuge ijambo ryawe. Ni ubuntu bwawe, ni imbabazi zawe, turabigushimiye Mwami. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Nyemerera ubutware bwawe ndetse n'imbaraga zawe byururuke kuri twe, maze Uwiteka Nyiringabo Imana devadro, icyubahiro cyawe kigaragare ndetse n'imbaraga zawe zigaragare. Ntaba ari ngewe, ahubwo Uwiteka Nyir'ubushobozi, imbaraga zawe ndetse n'ubushobozi bwawe ari byo bimanuka bigaragare mu izina rya Yesu Kirisito. Bana n'uri kumva ijambo ryawe, kandi ubane nanjye mu izina rya Yesu Kirisito. Urakoze Mwami, haleluya. Komeza kutugirira neza mu izina rya Yesu Kirisito wa Nazareti, amen. Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu Kirisito. Nk'uko nabibabwiye, amazina yanjye nitwa Ibanga ry'Urukundo Gildas Devadro. Nishimiye kubana namwe no kuganira namwe ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ryatubwiye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kirisito uko bwanditswe na Yohana, igice cyayo cya kabiri, bwatubwiye ngo nuko noneho umurongo wawo wa 8 hatubwiye ngo nuko arababwira ati ngo noneho nimudahe ngo mushyire umusangwa mukuru, ngo barayamushyira. Niko ijambo ry'Imana ryavuze. Ahangaha nihuse, ahangaha ni Yesu wari ubabwiye aya magambo, yari abwiye abantu bari gukora mu birori, ni mu birori by'ubukwe bw'Ikana. Aleluya! Ngo ubukwe bw'Ikana ubwo bwabaga, ngo nuko ngo vino zirabashirana rwose, ngo zirabashirana, ngo babura uko babigenza, kandi ikirori nibwo cyari kigeze aho kiryoshye, byari bibagoye mu mutima, ndetse byari nta n'ubushobozi bwari bafite ngo wenda bajye gushaka izindi vino. Alevedro, babura ukuntu babigenza, berekeza hirya no hino amaso, ariko babura uko babigira. Ubwo Mariya ngo nuko yabibonaga, aleluya, ngo arangije ngo abwira Yesu, ngo arababwira ati: "Tubigenjeje dute?" Ariko Yesu, reka nihute, nshaka kuvuga kuri uyu murongo twasomye. Yesu arangije, Yesu ubwo Mariya arangije abwira abo bantu bakoraga muri ubwo bukwe, arababwira ngo icyo ari bubategeke cyose, haleluya, ngo icyo ari bubategeke cyose ngo mugikore, ngo mugikore. Imana ihabwe icyubahiro. Reka nkubwiye mwene data, icyo Uwiteka akubwira gukora, uko Uwiteka akubwira kugenda, umwubahe ubikore mu izina rya Yesu. Uwiteka icyo akubwire gukora cyose, haleluya, ugikore wumvira Imana. Haleluya, Imana ihabwe icyubahiro. Noneho ngo Uwiteka ngo nuko Yesu, haleluya, arababwira ngo nimugende muvome mwuzuze intango zose. Ngo nuko ngo bazana amazi, ngo buzuza ngo intango zose, ngo bazuzuza amazi. Ngo nuko Bibiliya yambwiye ngo nuko Yesu arangije, barangije kuzuza intango zose amazi, Yesu arangije ababwira ijambo, arababwira ngo mudahe noneho, haleluya, nimuzane ibyo mwadahiragamo. Ngo noneho baradaha, arababwira ngo nimudahe ngo mushyire umusangwa mukuru. Reka mbabwire aha ijambo rikomeye. Aha ngaha Yesu ababwira ngo nibadahe, ntabwo amazi yari yakahindutse divayi, hoya, ahubwo yari akiri amazi. Arangije arababwira ngo nimufate amazi muyadahe, kuko mwibutse neza ijambo ryatubwiye ngo nuko ngo barangije ngo barayabamushyira, arababwira ngo nimudahe mushyire umusangwa mukuru. Ngo nuko ngo barangije bagira gute? Barayamushyira. Birumvikana yuko byari iki? Byari bikiri amazi. Barangije bafata amazi bayashyira umusangwa mukuru, barayadaha, bayadaha ari amazi. Imana ishimwe. Badaha amazi, barayadaha, ntibabona ntiyahindutse divayi. Ariko kuko Mariya yari yababwiye ngo icyo ari bubategeke cyose, Imana ishimwe, haleluya, kuko yari yababwiye ngo icyo abategeke cyose mugikore. Ngo nuko barangije ngo baremera, barayadaha mazi, barayadaha, baragenda bayashyira umusangwa mukuru. Imana ihabwa icyubahiro, haleluya. Ngo umusangwa mukuru nawe akimara gusomaho, ngo arasoma, ngo akimara gusoma aratangara cyane. Imana ishimwe cyane. Aravuga ngo abandi ngo bajya bazana vino iryoshye mbere, ngo nuko ngo abantu bamara gusinda, ngo nyuma bakazana ngo vino devadro ibishye. Ariko aravuga ngo mwebweho mwabanjije vino ibishye, haleluya, rezevadrodema, mwabanjije vino ibishye, ngo none muherukishije vino iryoshye, haleluya. Nta nubwo yari ari kuyigereranya, kuko ngo iyo vino yari iryoshye cyane. Umva mwene data, icyo nshaka kukubwira, ndashaka kukubwira ngo iyo utizeye, haleluya, iyo utizeye Kirisito, iyo utizeye Imana, ntabwo ubona igitangaza cy'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Hari igihe Uwiteka avugana nawe ikintu, akakubwira ngo nzakurengera. Imana ihabwa icyubahiro. Ariko byagiye bikagera mu gitondo uwo munsi ari we yakubwiye ngo azakurengera, bikagera mu gitondo cy'uwo munsi ukabona nta butabazi uri kubona, ubwoba bukakwica, ubwoba bukakwica, ugahangayika. Ariko reka nkubwire mwene data, ugashaka kubivamo ndetse no kwicira inzira. Ariko umva nkubwire ijambo rikomeye, reka wikwicira inzira nk'uko abo bantu bajyanye amazi. Amazi atari yahinduka divayi, atari yahinduka vino, ariko bayageza ku mukwe, Uwiteka agakora igitangaza ako kanya umukwe agisoma, ako kanya umukwe agisoma. Haleluya! Umukwe akimara gusoma, rebetone jodire deva ihita ihinduka vino. Reka nkubwire ngo mwene data, nimba Uwiteka yaravuganye nawe, nimba Imana yakubwiye ngo nzakurengera, nimba Imana yakubwiye ngo nzagutabara, reka nkubwire ngo mwizere, izere uwavuganye nawe, kuko uwo nguwo wavuganye nawe ni uwo kwizerwa. Imana ishimwe cyane. Reka nkubwire ngo mwizere, reka nkubwire ngo mwizere, reka nkubwire ngo mwizere, reka nkubwire ngo mwizere. Haleluya! Kuko uwo nguwo wavuganye nawe ni uwo kwizerwa, ntabwo akoze isoni. Erega hari igihe ujya kubona ukabona wenda gukorwa n'isoni, ariko umva nkubwira ijambo rikomeye, reka nkubwire ngo ntabwo uzakorwa n'isoni, kuko Uwiteka nevadro afite imbaraga kandi zihagije rwose. Icyo nshaka kukubwira ni iki: izera Imana, izera Imana, uzabona igitangaza cy'Imana. Wizere Imana mu kibazo cyawe ufite, izera Imana ahantu hose, mu bintu biguhangayikishije byose, izera Imana, wizere Imana yawe, kuko Imana yawe ishoboye byose. Haleluya, haleluya! Tugiye gusenga Imana. Birashoboka ariko yuko waba waracitse intege, ukaba utizeye, mbese ukaba wirwanirira, ndetse ugashaka kwicira inzira mu kibazo ufite, ariko kuko uri kubona wenda guseba, ariko reka nkubwire ngo ntabwo uzaseba. Ongera wizere Imana, ongera usubire ku rufatiro, wizere Imana, ntabwo Uwiteka azagusebya, kuko Imana yavuganye nawe niyo kwizerwa. Reka dusenge Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Mana, turagushimiye kubw'ijambo ryawe. Oh, lebatoze vadro de bayigelema bana na mushiki wacu, ubane na mukozi w'Imana, ubane n'umuntu uwo ari we wese, Uwiteka Nyiringabo Imana, yaracogoye muri we, acitse intege, ashatse kwicira inzira kuko yabonaga byamuyobeye, abona byamucanze, ariko de batoze vadre de mayigelema, reka nkubwe Uwiteka, ndakwinginze kugira ngo imbaraga zawe ndetse n'ubushobozi bwawe bibamanukire, bashoboze kwizera muri iki gihe gisa nk'iki, babone ubutabazi bwawe ndetse n'imbaraga zawe, mu izina rya Yesu Kirisito, amen, amen, amen. Imana ikumera umugisha mu izina rya Yesu Kirisito, kandi Imana ikomeze kubana nawe muri byose, iguhaze ubuharame. Reka nkubwiye ngo kora subscribe kugira ngo ukomeze kudukurikira, ndetse ukomeze gukurikirana ibiganiro byacu ndetse n'ijambo ry'Imana. Ni byinshi muteguriwe, mushonje muhishiwe. Imana ikumera umugisha.